Mvuye kureba ahantu umukobwa iwabo bamureze neza. Ngaho. Ndamubonye ita n'inkonda. Hey. Ziri kuraga. Reka da, ngaho da, ngo ni mwiza. Mbega nyasha afite. Reka se, nese nkubaze, ubundi umuntu mwiza so? Umuntu mwiza, umukobwa mwiza nawe ufite nyasha, akaba afite imbere ya noneho wamuremye mu ntege, noneho cyangwa bati ni umukobwa uzubaka urugo. Ubu waguseka yaba akurenganyije. Bagarafe uri mukuru, ariko reka nkubwire sha, na Rohite Mahera baramurenganyije, niko ngo umuntu mwiza ni inzobe. Ariko uzi umubonye. Reka nkubwire, sibyo? Ibyo wenda kubwira ubyumve. Baravuga ngo, sibyo, igiti, Igiti ntikiba cyiza ku bw'izina cyitwa, sibyo? Ahubwo igiti kiba cyiza ku bw'izina.